Our day is finally here. Yeah. Tariki 25, ukwezi kwa 11, 2022. Ni umunsi ntekereza ko ntazibagirwa mu buzima bwanjye. Same as you, I think. Ni umunsi ukomeye kuri twebwe umuryango, ni umunsi ukomeye kuri famiye zacu, ni umunsi ukomeye ku nshuti zacu. Munsi tuzajya twibuka buri gihe ko twagize ibirori bidasanzwe nk'ibi ngibi twagize uyu munsi. Naho ziteka ntekereza ko byanga bikunda ngomba kuzagira urugo. Niwo numvaga ari umuhamagaro wanjye kuruta indi mihamagaro yose ibaho. Nkagira umugore mwiza nkawe. Tukagira ubuzima bwiza dufatanyije. Ni ikintu no mu bintu nasengeraga cyagarukaga kenshi. Utabeshye koko warasengaga. Usengera none ibyo bintu. Kandi nzi ko nk'ibyo bintu ni ibintu usengera biri hafi. Tuvuge nk'urugero. Niba ubonye nk'umuntu umufitanye iyo gahunda ukavuga ngo turapanga ibi bintu. Nibwo utangira kujya wabisenga. Ok, abenshi. Tangira kujya wabisengera ukavuga ngo uyu muntu Imana izaduha urugo rwiza iki. Ugiye kumbeshya ko na mbere ukidetinga usengeraga umugore cyangwa urugo rwawe. Nkiri muto nari mfite onkere wanjye, twari tuzi ko twese azaba umupadiri. Arangije ntibaba umupadiri, batekereza ko ari njye ushobora kuba umupadiri. Ngiye mu iseminari ntibyakunda. Bidakunze ko njya mu iseminari nahise numva ko nta gisiga umuhamagaro wanjye ngo kuba kuzashinga urugo. Kuva icyo gihe narabisengeraga ngo nzagire umugore mwiza, nzagire urugo rwiza, nzagire ubukwe bwiza. Ni ibintu nasengeraga, ntabwo navuga ngo buri munsi buri munsi, ariko narabitekerezagaho mu mutwe wanjye. Nasenga buri munsi. Ok, natekereza ko ari byiza ko abantu baje ku munsi mukuru wacu. Umunsi mukuru mu magambo meza ni umunsi mukuru. It's a celebration y'ubuzima, y'urukundo. Bose ntekereza ko bari kwibaza ngo ubundi aba bantu inkuru y'urukundo rwabo ni iyihe, bahuye gute, bakundanye gute, ni gute baje guhuza bagahitamo kubana. Ndumva ari ikintu cyiza twababwira inkuru y'urukundo rwacu. Yehe, cyane ko ari na story nziza. So uribuka bwa mbere duhura? Ndabyibuka. Bwa mbere duhura like physically twahuriye kuri Saint Famille. Twari turi kumwe n'undi muntu inshuti yacu Kajeje Eri. Kajeje niwe muntu watumye nkumenya. Yaragupostinze, wari wagize anniversaire, yari graduation. Aragize anniversaire, Erika Jeje aragupostinga. Mbonye ifoto ndamubwira rero. Mbonye umuntu. Uwo munsi nibwo namubajije amazina yawe, mubaza uwo uri we, ambwira duke nyine araseka ko akundi kwiwe. Finally ambwiye ko can help and arrange a meeting tugahura n'uyu muntu, who knows. Intangiriro y'urukundo, intangiriro y'urukundo. Ubusanzwe urukundo ni ikintu cyiza, ngewe ku giti cyanjye personally urukundo ndarwubaha, nduha umwanya wanjye, ngwitaho, ndarusengera, ni byinshi.
So nagiye ngira relationships imbere ya Jean Pierre Mazimpaka urumva nakundanaga n'abantu nkaba real cyane nkabijyamo cyane no kuvuga ngo ngiye nkunze ndo umuntu ujya mu rukundo wese hahandi n'inshuti zawe n'abafamilie abantu bakuba hafi bakubona bakubwira ati kugira akantu wisigira just in case bitagenze neza ntuzababare cyane ariko ngiye nkavuga ngo no ni risk ngomba kuyifata nta kundi so urumva rero uba waraciye mu bintu byinshi ugahura n'abantu benshi bamwe bakakunezeza abandi bakakubabaza urumva iyo birangiye uko byagenda kose urababara so nagendaga ndeba muri kirya gihe twahuye impamvu nakomeje kuvuga ko nta kintu byabaga bimbwiye no kuvuga ngo nabonaga ko nubundi harabo twahuye mbishimiye cyane nkabijyamo wese ariko bikarangira nabi mbabaye so numvaga nashaka ko amateka yisubiramo ku buryo nabaga mfite n'ubwoba bwo kuvuga ngo ndashaka kongera gukundana n'undi muntu kuko n'inshuti zanjye najyaga nzibwira nkazibwira se ko mbikora bigapfa nkongera nkajya mu bindi nabyo bigapfa bizarangira gute so ngiyewe nkasa nkaho mbaye mbivuyemo muri ako kanya so muri icyo gihe rero twarasohokaga tugatembera bisanzwe tugahura kenshi ndabyuka kenshi yazaga kumfata ku kazi nsoje akazi nimugoroba akanjyana mu rugo so byari byiza kuba ndi kumwe nawe byabaga ari byiza twaraganiraga nkumva nyine n'umuntu urabona ko akundi hari umuntu utuma uba areze ukumva nyine uriyumva neza hafi yiwe so yari uwo muntu kuri nje cyangwa se n'uwo muntu kuri nje yatumaga numva meze neza ntekanye mu buryo bwose twakomeje kugenda tuganira hakagira ibikorwa byinshi biduhuza tugasohoka tugasangira tukishima bisanzwe nk'abantu baziranye ariko nta na rimwe nari narigeze mubwira ko mukunda naramurebaga nkamwishimira nkamuhamagara akampamagara ibyo ankorera ibyo ambwira nkumva ni byiza bikomeza kugenda binyubakamo urukundo rukomeye cyane ntago ari ubwa mbere nari nkunze si n'ubwa mbere nari nkundanye n'umuntu ariko kuri we nabonaga ari ibindi bintu bitangaje ndetse bifite uburyo byankururaga muri ngiye nkumva koko ari ibintu nkwiye gushyiramo imbaraga n'umutima wanjye wose buri muntu agira inkuru nyinshi z'urukundo ariko izo naherukagamo ntago zari zaranejeje gusa numvaga igihe cyari cyose nzabona umuntu ushobora guhuza n'umutima nama wanjye numva nishimiye namuproposa ko twabana nubwo tujya guhura koko hari umuntu wambwiye ngo uyu muntu yaragukunze ariko we ubwe ntabwo yigeze ambwira ngo ndagukunda muri icyo gihe twabaga duhura tugataha gutyo bikarangira tutabivugaho nyuma za kubimbwira ndamubwira hoya reka dukomeze twibere inshuti kuko nabaga mfite bwa bwoba navuze nyine arababara cyane bisa nkaho acitse intege agabanya ukuntu yamvugishaga ko yari umuntu umbaza wariye wanyoye urifubitse bimeze gute urifuza iki ukeneye iki yari uwo muntu kuri njye asa nkaho abigabanyije birashira yambwiraga kenshi nyine ko ibyo gukundana atari ibintu bimubangukira cyane cyane bavugaga ibintu nk'ibya mariage cyangwa se ibyo bintu ngo byo gutegura ngo ahazaza ntabwo ubu ko ari ikintu yumvaga cyihutirwa muri we nk'abandi bakobwa bose uko yari kuzabukora ariko ntabwo cyari ikintu cyihutirwa ntabwo byari biri muri priorite ziwe ari nacyo cyatumaga maybe bitihuta nk'uko njye nabishakaga kubera ko numvaga nifuza ko twakundana mu gihe cya vuba so nyuma y'igihe yarambwiye ngo arabona bitakunda ariko duzinga hope gusa ndavuga ntakunde kubera ukuntu twaganiraga kenshi rero byari bigoye ko ashobora guhita mvamo nshobora guhita nyine mwibagirwa burundu noneho nanjye urabona ukuntu ikiremwa muntu tumeze iyo ubona ikintu cyiza
bikagera igihe ukakibura umva nyine utishimye so ndabisanta absence yenda yisanta ndavuga oya wapina mwese ko kwanshitseho kwankuyeho amaboko bimeze bite urumva yaratakiza kumfata utuntu twinshi arambwira nyine ndimo ndagerageza kukwibagirwa yambwira iryo jambo so kukwishya ryarambabaje ndababarangira n'umushiha ndavuga uri kunyibagirwa gute se kandi ubwo urumva deja nambwiye ngo no ariko ngende nambwiye ati dushobora kubiza tukaba inshuti tukiganirira nyine nkakubera inshuti nawe ukambera inshuti so birambabaza iryo jambo nsubije ariko nyine ndabyihangana ndavuga bo nanjye narakwanze nta kundi so nyuma rero nabishyize mu gaciro nibuka ko yambwiye ngo twari inshuti bisanzwe ubwo nyine nashatse ukuntu mbasibye gato ibyo byo gukundana ndagaruka nkajya muvugisha nyuma ndibuka twari tuvuye gutembera so ndamubwira ko nshaka ko tuganira nongera kumusubirira mu bya bintu ariko urumva nyine twari twarongeye twarasubiye mu buryohe bw'ubushuti kuko ntabwo byari urukundo nyine kuko yari yarambwiye ko abona bitakunda umunsi umwe turicara ndabyibuka twari turi nishiba mu mujyi arambwira ariko se ufite ubwoba bw'iki harabura iki ko umatayime unyereka ko nyine turi kumwe ariko niki kibura so mubera open ndamubwira so mfite ubwoba ubu n'ubu ndumva ntifuza ko ibintu byongera gupfa ndumva ntashaka amateka yisubiramo ndamubwira detaye zose arambwira njye ntabwo nifuza kukubabaza naje nyine hari icyo ngushaka naragukunze yego kuri sitati ariko ntabwo ari ibyo ngibyo gusa ntabwo nshaka kuguprofita numva nyine uri umuntu nkunda bya nyabyo yajyaga akunda no kumbwira ngo mba numva nyine twapangana future yakoreshaga iryo jambo so ndamubwira ndabyuka uwo munsi nararize arampanagura arambwira no nta mpamvu yo kurira nzanira n'ururabo arambwira nyine ndashaka na future nawe ndavuga ibintu biteye ubwoba ariko nyine arankomva inshinga amasomo kuri uwo munsi turavuga ok nta kibazo turaganira bisanzwe turabisoza turataha noneho nyuma mfata time yanjye ntabwo nibuka ngo ni igihe kingana gute ariko ntabwo cyari gito ariko si cyane kinini cyane kuko ntabwo cyageraga nko mu kwezi ndatekereza ndicara ubwanjye n'ubwonko bwanjye ndatekereza nkajya ndeba se umuntu ndabibona ko ari genuine ariko se bibaye bya bintu byongeye bikaba byagenda gute mbitekerezaho ndeba ubwoba mfite ariko nkabona ni ibyiza mubonaho ni byinshi cyane ku buryo numva nagenda ariko nanone hakaba hari akantu kankurura kambwira no buretse so mbitekerezaho cyane bisa nkaho ngewe icyo gihe n'umutima wanjye twemeranyije nkavuga ariko uwabigerageza uwapfa kubiha amahirwe nkareba so ndabyibuka icyo gihe naganirije umu best friend wanjye ntabwo muvuga izina arambwira rero ntabwo njye naguhitiramo ariko wowe n'umutima wawe uko ubona gufata uhitemo icyo gihe naramuganirije nyuma nganiriza na bro wanjye nyuma nganiriza na mama wanjye bose narabaganirije bose bambwira ikintu kimwe barambwira wowe ukora icyo umutima ukubwira umutima icyo wari wambwiye ntakibabwiye ndangije ndavuga ok turahura hari umunsi twahuye ubwo nyuma yaho naratekereje arangije arabibaza arambwira ati se narakubwiye ndagukunda ok uko yatangiye ikiganiro reka mbivuge mu nyemere mbivuge ntabwo biri butinde arambwira nshobora kuba mbivuga mu cyongereza wenda ntubyumve neza reka nongere mbivuge ndagukunda so ndamubwira wenda nabikubwiye kenshi ko ngukunda ariko nkabivuga mu ndimi z'amahanga uyu munsi ndifuza kubikubwira mu kinyarwanda ndagukunda kandi kugukunda mvuga ahangaha ntabwo ari iby'aka kanya ntabwo nshaka kopinaje kuba ngukunda ni uko mbona nyine hari ahazaza twapangana njye nawe ese wanyemerera urwo rugendo tukarugendanamo umunsi nagize ubwoba ndabyuka twari turi mu modoka twari tuvuye ahantu mu mujyi anzanye duhagaze twari twicaye mu modoka ariko turi hanze ya porutayi tutigeze twinjira ubwoba buranyica mara nk'amasegonda nka 20 ncecetse arambwira purize arimo arandeba gutya so nyuma muri ayo masegonda urumva ubwonko waba uri gukora cyane uri gutekereza mvuge ko mvuge huye nemere mpakane mbigenze gute so ndavuga yesi
arishima turahoberana turishima turanezerwa ndataha. So that's how the journey started. Uwo munsi aranyemerera dutangira noneho gukundana. Ibintu byinshi byiza byarabaye mu rukundo rwacu. Ntabwo nzibagirwa proposal yari surprise, ni kimwe mu bintu byamuryoheye mu gihe cyose twamaranye dukundana. Hari imigoroba myinshi twagiye dusohokana, ndetse n'ibindi bitandukanye, kujya iwabo, kujya iwacu. Byari ibintu bigaragaza ko abantu bishimiranye muri urwo rugendo bemeranyijeho rwo gukundana no kubaka umuryango. Twari twaremeranyijeho. Ndabyibuka njye na Christelle twakoze inama y'ubukwe yacu ya mbere, njye nawe. Dushyiraho amatariki y'ubukwe, dushyiraho amatariki yo gusaba no gukwa na mariage, dushyiraho amatariki ya n'amasaha byo mu kiliziya, dushyiraho ibintu byose, turabipanga turabinoza. Okay, uko twabipanze siko biri kugenda, kubera ko twageraga ku kiliziya bakatubwira turi kumwagomba kuba mwaranyuze hano, twagera ku murengera bakatubwira mwagomba kuba mwaranyuze hano. Ariko kubera ukuntu twahuzaga, twashyiraga hamwe muri icyo gihe cya fiancée, twapangaga gahunda zacu ko twifuza ko zigomba kuzagenda. Bimwe mu bintu nkundira Christelle harimo ko ari umukobwa ufite urukundo. Iby'ubwiza byo ntago ndi buvugaho nonaha, narabimubwiye, ndanabimubwira kenshi ko ari mwiza. Ni mwiza, ndamukunda cyane, ariko ni umukobwa ugira urukundo, ni umukobwa wubaha, ni umukobwa ufite imico myiza. Babandi hamwe abantu bavuga ko umuntu afite uburere, yarezwe. Akenshi bakunda kumbaza ko ibihe byiza twagiraga turi muri fiancée, ibintu nagukoreraga, uko nkwitaho, niba bizakomeza nitumara kubana. Ashaka kukwizeza ko bitazahinduka, ahubwo bizikuba inshuro nyinshi. Ndagukunda, nzakomeza kugukunda. Nagukunda kuri fiancée, ubu uri umugore wanjye. Nta mpamvu n'imwe rero yatuma ntakunda ngo nkundwe akazi umugore wanjye. That one, I promise. Be rero urabizi ubwoba nabaga mfite bwari bwinshi, ariko watumye nongera kugaruka nkoresha iryo jambo. So rero nanjye ndagukunda cyane, kandi nishimiye intambwe turimo gutera. Iyo twateye niyo tugiye gutera, cyangwa se twateye n'izindi zose tuzatera nyuma, Imana izabidufashemo, izaduha urugo rwiza. Yego, tube umugore n'umugabo bafashanya, bumvikana, bahuza cyane kurusha uko twahuzaga. Mbese Imana izabiha umugisha, urugo rwiza muri rusange hagati yacu, iduhe n'abana b'umugisha. Amen.